Yes, ashimwe data. Ni wa mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana tugezemo. Ni umwanya ukomeye. Umwanya tuba tugiye gutega amatwi ngo twumve icyo Imana itubwira. Imana yacu iravuga, Imana yacu irumva, Imana yacu irakora, Imana ni umubyeyi, iradukunda. Iradukunda, ni nayo mpamvu ituganiriza, ni nayo mpamvu itubwira ijambo ryayo. Kandi ikinezeza ni uko nayo itwumva. Ni Imana itwumva kandi ikadusubiza. Byinshi tuyibwira, byinshi tuyisaba, ikadusubiza, ikatwumva nk'umubyeyi. Ni byinshi dukemurira ibibazo. Ikabikemura. Imana ishimwe igejeje ikora. Ni Imana kandi inezezwa nuko tuyishima. Mwene data duhora ushima Imana ibyo igukorera. Ikintu cyose Imana igukoreye uyishima, irabikunda. Ni Imana ibereye amashimwe. Iyo turimo tuyishima tuvuga ibyo yadukoreye birayinezeza. Birayinezeza. Niyo mpamvu gushima Imana ari byiza. Imana irabikunda. Imana yacu ishimwe. Uyu mwanya mwiza rero nawo kugira ngo tuyitege amatwi ni umwanya ukomeye, ni umwanya twubaha, umwanya nyamukuru. Ubona ko nk'ahantu mu minsi mikuru mu birori biba byateguwe cyangwa se ibintu biba byapanzwe. Habaho umwanya nyamukuru. Umwanya nyamukuru ni umwanya nyine baha ijambo ukomeye muri uwo munsi akavuga. Uwo ni umwanya nyamukuru. Mu materaniro rero burya njyewe umwanya nyamukuru mwituwe ijambo ry'Imana. Kubera ko nyine Imana iba igiye kuvuga. Tuba twavuze yabishimye. Ariko umwanya nyamukuru iyo ugeze turatuza tukumva icyo Imana ivugana natwe. Mbere yo kuvuga rero yo gusoma ijambo ry'Imana nahawe uyu munsi, reka tubanze dusenge. Mana turagushimye kuko umwanya mwiza utugejejemo. Uyu ni umwanya ukomeye, ni umwanya wo kumva ijambo ryawe Mana. Duciye bugufi mu mitima kugira ngo twumve icyo utubwira kuri uyu munsi. Ijambo ryawe rero rumanikana imbaraga n'ubutware kugira ngo ritwigishe, rigira aho ridukura n'aho ridushyitsa. Buri wese Mana uryumva cyangwa uzaryumva azaryoherwe na ryo, azafashwe na ryo, kandi rizajya aho ridukura n'aho ridushyitsa. Urakoze rero. Nanjye nk'igikoresho Mana watoranyije nciye bugufi, ntaba ari njye ahubwo izina ryawe rishyirwa hejuru. Ngaho vuga natwe twumve, kandi ikirutaho twumvire izina ryawe rikomeze gushyirwa hejuru. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Ijambo nahawe uyu munsi turarisoma mu butumwa bwiza kuko bwanditswe na Matayo. Igice ni icya cumi, turahera ku murongo wa 24 tugeze ku murongo wa 33. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Mutwe w'amagambo haranditse ngo Yesu akomeza intumwa ngo zidatinya. Umwigishwa ntaruta umwigisha, kandi n'umugaragu ntaruta shebuja. Birahagije ko umwigishwa amera nk'umwigisha n'umugaragu akamera nka shebuja. Niba bise nyirurugo Belizebuli nka swe abari mu rugo rwe, nuko ntimubatinye kuko ari nta cyatwikiriwe kitazatwikurwa cyangwa igihishwe kitazamenyekana. Ibyo mbabwirira mu mwijima muzabivugire ku mugaragaro, n'ibyo mwongorewe muzabirangurure hejuru y'amazu. Kandi ntimuzatinye abica umubiri
badashobora kwica ubugingo aho bamutinye ushobora kurimbura kurimburira ubugingo n'umubiri muri gihenome mbese ibishwi bibiri ntibigura ikuta rimwe ariko nta na kimwe kigwa hasi ngo gipfe so atabizi ndetse n'imisatsi yo ku mitwe yanyu irabazwe yose nuko ntimutinye kuko muruta ibishwi byinshi umuntu wese uzampamiriza imbere y'abantu nange nzamuhamiriza imbere ya data uri mu ijuru ariko unyihakanira imbere y'abantu wese nange nzamwihakanira imbere ya data uri mu ijuru wakiri ijambo ry'Imana amen iri ni ijambo rikomeye ni ijambo rikomeye kuko ryavuzwe na Yesu ubwe Yesu yari kumwe n'abigishwa be mu byukuri yari arimo abigisha kandi abakomeza kubera ko yarazi ko agiye kubasiga yarazi ko agiye kubasiga mu isi kandi si yaragiye kubasigamo yarayizi yarazi ko iteye yarazi imikorere yayo ndetse bo ntabwo bari babisobanukiwe cyane kubera ko Imana izi byose Yesu yarazi byose mu byukuri yarazi aho agiye kubasiga aha rero yarimo ababwira amagambo abakomeza abatinyura ababwira ko bagomba kuba abagabo nyabagabo bo kumuhamya ko bagomba kubihagararamo neza no mu gihe cy'akarengane no mu gihe cy'ibibazo abereka ko bagomba kubihagararamo neza ibi byari ibihe bikomeye Yesu gusiga intumwa ze Yesu gusiga abigishwa be akabasiga mu isi byari ibihe bikomeye byari ibihe bitoroshye ku ntumwa byari ibihe bikomeye ku bigishwa byari ibihe bigoye kubera ko bari bagiye gusigara ahantu hatari heza Imana idusobanure ariko arabigisha ndetse yitangaho n'urugero akabwira ati umwigishwa ntaruta umwigisha kandi umugaragu ntaruta shebuja aho yarimo yitanga urugero yari abakuriye yari umwigisha yari shebuja wabo ariko nanone akaja kubereka ati ibyo ari byo byose ibyo bakorera ibyambayeho mwarabibonye murabizi niyo mpamvu rero mugomba gutinya bica umubiri ahubwo mugomba gutinya Imana kuko iyo tubaje Imana itakire Yesu umubiri urapfa n'ubugingo bugapfa ati rero ibyo nibanga mbameneye mumenye icyo mugomba gutinya icyo ari cyo jambo ritujeho natwe duhagaze muri iyi si tugomba gutinya iki tugomba gutinya Imana mbere ya byose aho gutinya abantu tugomba gutinya Imana aha nibyo yarimo abasobanurira akavuga ati niba bimbayeho ibi byose bankoreye ari njyewe shobuja mwebwe murumva baba bazabihanganira mwebwe munyotse murumva bazabareka namwe muzarengana muzatotezwa ariko muzabihagararemo neza muzabihagararemo neza Imana idufashe ngo nuko ntimuzabatinye kuko ari nta cyatwikiriwe kitazatwikurwa cyangwa igihishwe kitazamenyekana ahantu nyamatekerezaho cyane kuvuga ngo nta kintu na kimwe kitazajya kumugaragara nta cyahishwe kitazahishurwa nta cyavugiwe mu rwongorerano kitazajya kumugaragara ahantu hateye ubwoba ahantu hateye ubwoba hagomba no gutuma twibaza mu mikorere yacu ibyo dukora ibyo tuvuga aho tubivugira aho tubikorera kubera ko muri iyi si hakorerwamo byinshi hari ibikorwa
ibikorwa ariko bagwihishwa ariko igitangaje nuko ibyo byose bizajya kumugaragaro mena bizagaragara bigizwe yarimbo byaramenyekanye ngo nibitaramenyekana bizamenyekana aho hantu rero bene data tujye twatekereza mu mikorere yacu mu mivugire yacu mu migendere yacu aho tujye twatekereza kubera ko byose bizajya kumugaragara ibintu biteye ubwoba ni ibintu biteye ubwoba kumva ko ibintu byose bizajya kumugaragaro kumva ko ibyakorewe mu rwisho rwose bizajya rukajya hanze ni ibintu biteye ubwoba kubera ko turi mu isi y'umwijima abantu bakora ibintu mu mwijima abantu bakora ibintu bihishe abantu bakora ibintu bigegeje abantu bavuga ibintu mu rwangorerano ariko ngo bizajya hagaragara byose ibintu bitangaje ibintu bitangaje benshi ntabwo babyumva benshi ntibabyitayeho ariko kumva ko byose bizajya hagaragara bikagaragara nka filimi imbere y'abantu ni ibintu bitangaje niba rero twabimenyaga niba twabitekerezagaho umuntu yavuga ati ibintu nkora niba bizagaragara bikagaragarira bose nari nkwiye gukora neza nari nkwiye gukora ibyiza ibintu mvuga niyo bizajya hagaragara ari nkwiye kuvuga neza ahantu tuhatekereza ubu bene data niba byose bizagaragara bitwikuwe ikibazo gikomeye imana idufashe imana ituye kubitekerezaho cyane ngo kandi muzatinya bica umubiri badashobora kwica ubugingo ahubwo mutinya ushobora kurimbura ubugingo n'umubiri buri gihe n'umwe ufite ubugingo bwacu mu kiganza cye n'imana imana niyo ifite ubugingo bwacu kandi tweretswe inzira inzira y'agakiza inzira yo gukiza ubugingo bwacu twarayeretswe ni inzira ya yesu kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu ibyo biduhesha ubugingo tugahagarara aho ngaho tukubaha Yesu tukamukunda tugatinya Imana tugakora ibyo Imana ishaka kubera ko aho ngaho niho hari ubugingo kubera ko ibi byo kwica umubiri mbo nta muntu utazapfa urupfu mbere Satani yari yararugize igikangisho atinyisha abantu nyine kandi kuko byari ikibazo n'abapfuye nyine Satani akagenda akabafungirana ahantu ngo byari ikibazo gikomeye abantu bari mu bwihebe bazi ko nyuma yo gupfa nta bindi byiringiro bakajya bandika nyine ngo ukora byose nyine ukiri muzima ko numara gupfa mu kuzimu nta mirimo nta migambi ibayo bumva bari mu bwihebe kandi bifite ishingiro abantu barapfaga nyine Satani akabazigira anagaburira nta urumva nta byiringiro byari bihari ariko Yesu amaze gupfa ku musaraba urupfu aruhindura irembo yahise ajya ikuzimu yaka Satani imfunguzo z'urupfu aho Satani yari yaraboheye yarabohora urupfu arugira irembo ni ukuvuga ngo duca mu rupfu tujya mu ijuru Imana idufashe cyane ntabwo urupfu rukiri ikibazo oya Yesu yaruhinduye irembo ahubwo menya ngo upfuye ute usize iki imusozi waba usize nk'uruki waba wariteganyirije ute aho niho umuntu agomba gutekereza ariko upfu ntibikiri ikibazo Yesu yaruhinduye irembo Imana itugire neza tugomba gutinya Imana tugakunda Yesu tukamwakira mu bugingo bwacu kugira ngo tuzahite mu rupfu tujya aho yaduteguriye abwira abigishwa be ati mwebwe ntimutinye abica umubiri we ya ahubwo mutinye igishobora kubarimbura kikabuza ubugingo buhoraho icyo aba ari cyo mutinya mutinye icyaha murwanye Satani aho niho mugomba guhagarara Imana itugire neza arababwira ati mbese ibishwi bibiri ntibiguri kuta rimwe ngo ariko nta na kimwe kigwa hasi ngo gipfe so atabizi ngo ndetse n'imisatsi yo ku mitwe yanyu irabaze yose nuko ntimutinye kuko mutinye
ibishuko byinshi magambo akomeye cyane ariko Imana iratangaje ngo n'imisatsi yo ku mitwe yanyu irabaze nukora ngo Imana iratuzi nicyo harimo agati ntimuhangayike muruti bishwi niba nta gishwi gipfa iso atabizi mwebwe muruta ibishwi kure cyane ndetse rero ntimuhangayike Imana iratuzi Imana iratuzi Imana iradukunda ngo n'imisatsi yo ku mitwe yakirabaze aho naratangaye cyane ntekereje umuntu dusokoza duti imisatsi hasi n'iki yose n'ukuntu Imana yizi umubare naratangaye ambaye Imana irahambaye Imana idufashe ngo umuntu wese uzampamiriza imbere y'abantu nanjye nzamuhamiriza imbere ya Data uri mu ijuru ngo ari kunyihakanira imbere y'abantu wese nanjye nzamwihakanira imbere ya Data uri mu ijuru ijambo ritego ijambo rikomeye cyane ni ukuvuga ngo tugomba guhamya Yesu tukamuvuga tukavuga igikorwa yakoze kinashyikirwa cyo gucunga umuntu ku musaraba dushishikariza abantu kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo dushishikariza abantu gukunda Yesu dushishikariza abantu guhamya Yesu no kumuvuga no kumwamamaza kuko arabikwiye Yesu arakomeye Yesu ni umwami tugomba kubivuga tukabihamya tukabihamya amahanga ko Yesu ari umwami Imana ishimwe Yesu ni umwami tugomba kumuhamya abantu bakabimenya yakoze ikindashyikirwa yaradukunze apfa mu mwanya wacu n'ibintu bikomeye tubiha agaciro ntabwo tuzaceceka tuzaravuga urukundo rwa Yesu Imana ishimwe tuzaruvuga tuzavuga urukundo rwa Yesu tuzamuhamya turi mu nshingano kuko tuzi neza ko umunsi umwe natwe azaduhamya imbere ya Data wa twese Imana ishimwe duhamye Yesu tutajegajega tumuvuge tumwamamaze yakoze ibikomeye na n'uyu munsi aracyabikora bene Data mu buzima bwacu aracyakora ibikomeye aratuzi aradukunda yagiye kuduteburira hacu mwami w'amahoro Imana ishimwe Yesu ni uwo gukorerwa Yesu ni uwo kuvugwa Yesu araryoshye tugomba kumuvuga ibihe byose kuko nta ni mwiza Yesu ni mwiza yakoze ibyiza bitangaje arababara turababarirwa aratukwa bamukorera ibintu bitari bitangaje arabyemera kugira ngo aduhe ubugingo Yesu yarakoze Yesu yarakoze tuzahora tumushima tuzahora tumuhimbaza Yesu yarakoze yarakoze yatsinze Satani amwivuga hejuru amwaka ubutware yari afite yaramwaka muzirika Imana ishimwe ngo ntimutinye abica umubiri ahubwo mutinye uwo ngutanga ubugingo kuko nyuma y'ubu buzima hari ubundi Imana idufashe tujye tubitekerezaho tubihe agaciro Imana ni nziza Yesu yarakoze ngo ariko bamwihakana nawe azabihakana ibintu bikomeye hari abantu badashaka kwemera Yesu hari abantu bamurwanya hari abantu bamuvuga nabi bamuvuga ko atari bamusebya abo bafite ingorane zikomeye cyane ariko Imana ishimwe kubahisemo neza Imana ishimwe kubamwemeye Imana ishimwe ko afite gahunda yo kumwakira Imana ishimwe ko afite gahunda yo kumukorera yo kumwamamaza bo ni abanyamahirwe kuko Yesu ni mwiza Yesu ni mwiza arakora na n'uyu munsi arakora ntabwo ahinduka Yesu ni mwiza ijambo ry'Imana rero niridukangurira guhamya Yesu niridukangurira kumwamamaza niridukangurira kumwakira kubataramwakira ijambo ry'Imana ry'uyu munsi niridukomeza ahangwe yakomezaga intumwa ngo ze gutinya
natwe bene data ijambo ry'Imana ritujeho ngo twe gutinya ahubwo dukomeze dukorera Imana mu bihe nk'ibi dukomeze tuvugira Imana ijambo ry'Imana uko rivuga mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye tugomba gukorera Imana uko icyo twahamagariwe Imana ibahe umugisha bene data ngukumva ijambo ry'Imana kandi biba byiza iyo twumviye tugashyira mu bikorwa icyo ritubwiye reka dusenge Mana turagushima kuko ijambo ryiza utubwiye iri ni ijambo riduhumurije twese ko tutagomba gutinya kubera ko Imana iri mu ruhande rwacu Imana iri mu ruhande rwacu ntacyo dutinya nta mubisha tuba dufite kuko byose irabikontrola turagushimira ijambo ryiza utubwiye Mana ryo kuguhamya ryo kugukorera ryo kuba mu ruhande rwawe mwami kuko niwe ufite byose mu kuboko n'imisatsi yo ku mitwe yacu irabaze ibyo ni ibintu bikomeye cyane uratuzi utuzi no mu mazina kandi shimwa Yesu ko agiye kudutegurira aho tuzaba komeza rero kwa mu ruhande rwacu komeza kutwereka icyo gukora Mana turabizi ko hari imirimo myiza tugomba gukora hari imirimo twaremewe ukomeza kuyiduhishurira Mana ukomeza kuduha ubwenge Mana mutanga bugingo kugira ngo dukomeze gukora ubushake bwawe urakoze rero nawe icyo bayo cyose turakiguhaye byose tubisabye mu izina rya Yesu Amen.